Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, nimugire amahoro y'Imana, nongeye kubahereza ikaze mu izina rya Yesu, mwebwe mudahwema gukurikira YouTube channel Kajegerezo TV, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Rero uyu munsi Imana iduteguriye ijambo, ifunguro ry'umunsi riryoshe riryoshe. Mana Nyagasani Uwiteka Nyir'ijuru, wowe udukurikiye umbabarire, ndagusabye nubona ufite akanya iri jambo uryumve neza kandi uryumvirize, kuko ni ubuhanuzi bwawe. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi bwawe. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi mu rugo rwawe. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi muri bizinesi yawe. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi aho ngaho utuye. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi ugiye kwakira bingana n'uko wizeye mu izina rya Yesu. Haleluya! Rero ndaguhendahenze, ntuze kuryumva igice, ahubwo uryumve urisoze. Dore nta nubwo ari iminota myinshi cyane, ni mikeya, ariko iyo minota mikeya Imana igiye gukoramo ikintu gifatika mu izina rya Yesu. Eni orasi erodra mayi, Imana ihimbazwe. Reka dusenge Imana kandi tugaruke twumva Imana. Ndumva Imana igiye kuvugana nawe ibintu bikomeye. Mana y'imbaraga nyinshi cyane, eni wata kosti ele wodra efo edone my God, uravuga bikaba, wategeka bigakomera, uri Imana ya hafi na kure. Ndasenze mu izina rya Yesu, umuntu wese udukurikiye ahabwe umugisha, umuntu wese urumva iri sengesho Uwiteka ahabwe umugisha kandi abone igitangaza cy'Imana mu izina rya Yesu. Urababaye aho uri, ufite agahinda, ufite umubabaro, ufite intambara, amakuba n'ibyago impande zose, ariko hari ijambo gihumure Uwiteka akuzaniye. Urakoze Uwiteka kugiye kuvugana na buri muntu wese kandi akazabona ineza yawe. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Igitabo cy'Abacamanza, igice cya mbere ku murongo wawo wa 20. Igitabo cy'Abacamanza, igice cya mbere ku murongo wa 20, dusome mu izina rya Yesu. Handitse ngo iki? Haravuze ngo Kalebu bamuha Heburoni nk'uko Mose yari yarabivuze, yirukanamo bene Anaki uko ari batanu. Ndasubiramo iri jambo, haleluya. Ngo Kalebu bamuha Heburoni nk'uko Mose yari yarabivuze, yirukanamo bene Anaki uko ari batanu. Sifa kwa Mungu. Ijambo ry'Imana, ubuhanuzi nzanye ni ubukubwira ngo Imana igiye kwirukana Abanaki muri gakondo yawe nguko Imana yabivuze. Haleluya! Imana Elasi igiye kwirukana Abanaki, kandi abo Banaki batuye muri gakondo yawe ukwiriye kubirukana mu izina rya Yesu. Bibiliya ivuga ngo iki? Aha ni ukuvuga iyi Heburoni, Imana, umukozi w'Imana Mose yahanuriye Kalebu ubwo bari bavuye gutata, hanyuma bari Kadeshi y'i Baruneya, abandi bakura abantu umutima, baravuga ati ntabwo tuzagerayo, bazatwica, turarangiye. Ndagira ngo nkubwire, amajwi aguca intege, amajwi akubwira ko utazakira, amajwi akubwira ko utakira iyo ndwara. Amajwi akubwira ko abana bawe batagira ubwenge, amajwi akubwira ko umugabo atazagaruka, amajwi akubwira ko kanaka atakizwa, ayo majwi ndayirukanye mu izina rya Yesu. Ayo ni amajwi y'abanaki, ayo ni amajwi y'abadayimoni, ndayirukanye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Ndakenera ijwi rihagarariye na Yosuwa na Kareba, abagabo Imana yishimira. Ndashaka ijwi ritunganye rikwemeza yuko uri umukandida wo kugirwa neza, rikwemeza yuko Imana izagukiza iyo ndwara, rikwemeza yuko Imana izakuzamura ikakwicazanya n'abakomeye. Imana ihimbaza. Karebu bamuha Heburoni nk'uko Mose yari yaravuze. Ibaze none ibintu Mose yavuze. Bibiliya iravuze ngo nguko Mose yari yarabivuze. Ni Mose wari warabivuze. None wowe ibyo ufite byavuzwe nande? Ibyo ufite ntabwo byavuzwe na Mose, ntibyavuzwe na Eliya, ntibyavuzwe na Yesaya, ahubwo byavuzwe n'akanwa k'Uwiteka. Niba ari Imana yabivuze, oh, iri hejuru y'abandi bose, humura. Abo banaki barahunga, abo banaki barava muri gakondo yawe, abo banaki turabasohora mu izina rya Yesu. Haleluya! Nta gikomeye imbere yayo, ifata imisozi kayigira amatama. Yaravuze ati: "Mwese wese muze musange, ninjye ubaruhura." Haleluya! Nta gikomeye imbere yayo, ifata imisozi kayigira amata. Haleluya! Imana ihimbaza. Nta gikomeye imbere yayo, ifata imisozi ikayigira amataba. Oh, yaritamuruye ubu mwijima urahunga. Oh, inkingi y'umucyo ihagarara mu rugo rwanjye. Oh, ndasusuruka, oh, nshira n'imbeho, maze ngira ijambo, oh, mpawe n'ijuru. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, ngarebera mu madirisha abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Ohohoho, indirimbo yanjye yarima ntuzageza hehe, bituma mpinduka urugero rwiza guwatawe. Mana we, gahunya inzira nyabagendwa, nganyura mu dusesero, kandi mfita masezerano atabarika. Yoyoyoyo, zaburi ndirimba si ya Dawidi weho, zaburi ndirimba si ya bene Azafu. Nimva we, nimva mutima hayizanjye, mfite ubuhamya bwigendera. Haleluya! Imana ishimwe. Imana igiye kukuremera zaburi yawe, Imana igiye kukuremera ubuhamya busha. Akira zaburi yawe, akira ubuhamya busha, kandi uri ubuhamya bwigendera. Haleluya! Bibiliya iravuze ngo Karebu ahabwa Heburoni nguko Mose yari yarabitegetse. Ini watarasiko darabo elefo eldro. Imana iguhaye gakondo yawe, Imana iguhaye gakondo yawe, mama. Imana iguhaye gakondo yawe. Wa musore, wa mukobwa we, akira gakondo Imana iguhaye, akira gakondo Imana iguhaye mu rugo rwawe, mu bana bawe, muri bizinesi yawe. Akira gakondo. Hari abanaki bahunze, hari abanaki bavuye muri gakondo yawe, hari abanaki bavuye mu bisubizo byawe, hari abanaki bari barafashe umugisha wawe, hari abanaki bari barakabye, ariko melasitikotarabinifo, hari imbaraga zibirukanye, hari imbaraga zibirukanye, hari imbaraga zibirukanye. Injira muri gakondo yawe, injira mu munezero wawe, injira mu byishimo byawe, injira mu kazi kawe, injira mu rugo rwawe, injira, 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 injira muri destiny yawe, injira, injira muri generation yawe, injira, injira. Hari ahantu Imana igushize, hari ahantu Imana iguteretse, hari ibyo Imana igukoreye, hari amashimwe Imana iremye, hari ibyo Imana izanye. Taramini wa dorasi eredro peni wozo pefoesta. Nirukanye abanaki b'ubugwayi, nirukanye abanaki b'ubushomeri, nirukanye abanaki b'inzara, nirukanye abo banaki b'ubugumba, nirukanye abo banaki b'uburwayi katika jina na Yesu. Tunabomoa mapepo yote katika jina na Yesu. Ndasenya, ndarimbura, ndakubita hasi bitavuga Imana byose. Nibive mu buzima bwawe, nibive mu rugo rwawe, nibive mu bana bawe. Sohoka, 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 sohoka! Umunaki turamucanganyikishije, umunaki turamwirukanganye, umunaki turamusohoye, umunaki turamwirukanganye. Sohoka muri gakondo y'aba babyeyi, sohoka muri gakondo yacu, sohoka muri gakondo y'abanyamasengesho, sohoka muri iyo gakondo katika jina na Yesu. Peni wa stifo eredrom shando bewato enaigo katika jina na Yesu. Ndagushwiragije, turakwirukanganye, turagushwiragije, turakwirukanganye. Sohoka, sohoka, sohoka! Va muri gakondo y'abasenza Imana, Imana ishoboye byose, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Uri Elohimu, uri El Shaddai, uri Jehova, uri enihotra kostifo edro. Urategeka byose bikakumvira. N'ibidafite amatwi, ijambo ryawe rirategeka byose bikagira amatwi. Tegeka, tegeka! None ahangaha hari imigozi ivuye ku buzima bw'abadukurikiye, hari ibyo miniodro keto prefo edro, hari ibyo ugiye kwakira, hari amakuru mashya ubonye, hari amakuru mashya ubonye. Ini watarabene kotibi wasonfadro hekonema shidimako pifo edostifo emagrostifo egro. Hari impinduka zikozwe ku buzima bwawe. Wumvishije hari imbaraga zigukozeho. Umubiri wawe wakira imbaraga zikiza, umubiri wawe wakira imbaraga zibohora. Hito kitalawazo kito benefoestance. Wa ndwara we, sohoka! Wa ndwara we, sohoka! Nawe uri umunaki, sohoka! Wa ndwara we, sohoka! Wa diyabete we, sohoka! Wa kanseri we, sohoka! Wa muvuduko we, uyu mugongo ntukire, uyu mutwe ntukire, ayo maso niyakire, inda yawe ndayisengeye, uzabyare neza mama, uzabyare neza mama. Wizeye, none igitangaza kirakoretse. Inda zazibye ndazizibuye mu izina rya Yesu. Ndaguhereza gutwita, ukabyara, ugaheka mu izina rya Yesu. Hari imbaraga ziguteretsemo umwana mu nda. Acira urubyaro. Imyaka yose umaze tutayitayeho, imbaraga z'Imana hetope wazokito benefo zamanutse kuguha urubyaro. Urakira ubuzima busha, urakira impinduka, urakira impinduka, urakira impinduka. Ndasenze ene wadrahe koti binifo. Uyu mugabo wagutaye ndamusengeye. Garuka, garuka, garuka mu rugo rwawe, garuka! Nirukanye amadivorce etope wastope fo edro, ndayirukanye mu izina rya Yesu, ndayirukanye mu izina rya Yesu. Izo divorce ziri gututumba mu rugo rwawe ndazirukanye, ndazirukanye. Iyo ni dayimoni, iyo ni Satani izana gutandukanya abashakanye. Eni wado shanwa bayigo. Ndirukana divorce, ndirukana piko laso eradro mahokoshe barekostiso erefo. Ndakubita hasi uwo mwuka w'uburara ku bana. Aba bana banywa ibiyobyabwenge ndabasengeye, ndabasengeye, bakire, bakire, bakire! Oh, uyu mubi wabafashe. Ndamukubita hasi, ndamutwitse, mutwishishije amaraso ya Yesu. Eni watoyebe groestase. Dayimoni, rekura ubuzima bw'urubyiruko rwishoye mu biyobyabwenge. Ndarusengeye mu izina rya Yesu. Nibavemo abana bazima bubaka sosiyete nyarwanda, bubaka itorero, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito. Izina riboho, izina rizura, izina ritanga ubuzima, izina rikora ibyo abantu bananiwe. Heno marasi eredro mekotibiwama egotrafo eredro. Ndasengera ababyeyi bazabona amaminerval. Dore ishuri rizatangira mu kwa cyenda, uzabahereza uburyo mu izina rya Yesu. Ndatupi kostifo eredro. Ndabahereza umugisha utangwa n'Imana, ndabaturaho guhirwa, ndabaturaho kubona umugisha kugira ngo abana babo bazasubire ku ishuri bafite amaborodero, mu izina rya Yesu. Ndagusengeye mama, ndagusengeye muryango mwiza, mu izina rya Yesu. Ndasenze abatari bakizwa, nibakizwe, nibakizwe. Kizwa, kizwa, kizwa mu izina rya Yesu. Va mu biyobyabwenge, va mu businzi, va mu busambanyi, va mu kwikinisha, va mu burozi, va mu matiku, va mu magambo, va mu gusebanya. Kizwa, kizwa mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti, izina rifite imbaraga, izina ritanga amahoro, izina ritanga umudendezo, ritanga kubaho mu buzima busha. Ukwiriye kuba icyaremwe gisha, ukwiriye kuba musha, ukwiriye kuba musha, ugahinduka icyaremwe gisha, ubuzima bwawe bugahinduka, identity yawe igahinduka, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito. Ndagusengeye. Urakoze Elohimu, urakoze El Shaddai, urakoze Jehova, urakoze kutwumvishije, urakoze kubiremye. Cyubahiro ni icyawe, cyubahiro ni icyawe, cyubahiro ni icyawe. Ababyeyi baragushimiye, abagabo baragushimiye, abakobwa baragushimiye, abasore baragushimiye, abashumba baragushimiye, ababishopu baragushimiye, abadiyakoni baragushimiye, abahanzi baragushimiye, abana batoya baragushimiye, imfubyi baragushimiye, abapfakazi baragushimiye. Shimwa Kirisito, shimwa, himbazwa, uri Imana yacu ifite imbaraga. Cyubahiro ni icyawe. Urakoze Jezi, urakoze Yesu, urakoze Jesus elasi eredro, mu izina rya Yesu. Urakoze, turagushimiye ko hari ibyo uremye kandi twiteguye kugushimira byose. Ni mu izina rya Yesu Kirisito tubyambaje twizeye. Amen, amen, amen. Imana ibaha umugisha, Imana ikugirire neza, Imana wizeye ikuremeye amashimwe, kandi Imana ivuganye namwe, kandi ibyo ivuganye namwe irabikoze mu izina rya Yesu. Imana yirukanye Abanaki, yirukanye Abanaki, yirukanye Abanaki. Urakoze, urakoze, urakoze. Amen. Mwari kumwe na Evangeliste Rusangiza Jean Dodier. Ndabakunda cyane. Shalom, shalom, shalom. Amahoro y'Imana bane namwe. Amen.